Hi guys, this is JB Family. Oh, oh, oh. Hello baby, umeze ute? Nagusize uri muzima none nsanze uryamye, byagenze bite? Mbona umeze nk'umuntu wacitse intege, ni amahoro? Ntabwo bizi be, uzi cya gihe ukiva hano nagerageje guteka dina, mpata ibirayi n'ibitoki, reba n'ugutoki kwanjye kwakunze guhata ibitoki ukuntu biba bimeze, mana yanjye, ariko byanze, nabihase ndabiteka ndabitogosa ariko kumva nabonye ntakomerezaho pe, meze nabi nawe, ndarushye pe. Baby, none wacitse intege? Muse, bite? Shawa, mva ndi kubabara. Wariye? Wapi? Ambwiye ngo urimo urateka ngo urungu ibitoki n'ibirayi. Wabigejeje? Mbabarira, uruze kubireba nyine simbizi. Nabigejeje hera. Urimo uranywa se? Bino biki? Akacyayi? None se bimeze bite se? None ameze ate? Ameze neza nyine ni bya bintu by'ibi bihe byo gutwita. Nuko nari ngejejemo hagati ndi guteka ndahagarika. Okay. Ntacyo, reka ngende mbikomeze aho wari ubigeze. So gukaranga gusa? Ati karyo byari bisigaye. Manzi usengera. Manzi usengera? Urumva utameze neza? Nyine nsengera kuri pastor wanjye. Okay, najega ngo usengere mbere ko njya kubikomeza. Nizera ko byari byahiye. Reka dusenge. Uwiteka Mana ikomeye, Mana nziza, Mana isumba byose, ndagushimira ko waturinze abangeze mu rugo amahoro, nkabasanze baby afite gucika intege kubw'ubuzima arimo, nzi yuko ari amahoro kandi ari umugisha. Ndagira ngo ngusabe kugira ngo umuhe imbaraga kugira ngo agubwe neza kandi akomeze yite kuri uyu mugisha dufite ujye kubona, ukomeze umushyigikire Mana, reka ubuntu bwawe ukomeze buganze kandi ukomeze kuduha urukundo, ukomeze gufashanya, uduhe imbaraga zo gufashanya, kuko nibyo bituma dukomeza kuzamura urukundo rwacu. Mu izina rya Yesu Kristo uzatwizeye, amen. Humura mererwa neza, reka ngende nkarange vuba hanyuma ubashe kuza kurya. Ujye gukaranga iki? Gukaranga bya bindi wari watetse. Oh, wow, thank you baby. Uze gufasha. Baby, sawa? Nari nshonje. Sawa, reka mbigire vuba. Reka nze mbikwakwanye vuba kugira ngo ndabizi urashonje cyane. Umuntu umeze nkawe rwose abashonje, reka mbigire vuba. Gufashanya n'ibyo bya mbere.
reka nzi mbikwakwanye vuba vuba bebe arashobora ndabizi. Nanjye kubyiza bivuna vuba vuba kabisa kandi byaba bihiye na bebe ndabizi arashonje ibi bakaje gusa mu cyayi